Ukomeje kubakira cyane kuri Pisjoy TV ngeri Clema Batimahe. Hanze aha haragenda hibazwa byinshi cyane ku bijyanye no kumenya Imana no kumenya Bibiliya. Ariko hagati aho ngaho mbere yuko tubivugaho tubanje kubashimira cyane kumvana natwe mukora subscribe ndetse no gusharinga ibiganiro byacu iyo bigenda bibageraho. Twakiriye abatumirwa bagiye kugira icyo batubwira kijyanye n'iki kintu kigenda kivugwaho hanze ahangaha. Ati bamwe tuzi Imana ariko wabavaza imirongo ya Bibiliya bagataka. Abandi ati tuzi Bibiliya ariko wariba imigendere nuko Imana isaba ko tugenda ugasanga bari kure yabyo. Twakiriye abatumirwa baraza kubibwira ni n'umugisha kuba tubafite bagiye kubigarukaho tubibabaza ese bameze gute. Nani narabibonye ni abashumba bafite ubumenyi bwinshi baza kutwibwira nibyo tugiye kugenda tugarukaho. Ikaze muraho neza turabashyiriye muraho neza meze neza murakomeye turashimye Imana ya natangiye nivuga ko ni Clema Batimahe abadukurikira afite amatsiko yo kwamenya Bishop tugize umugisha wo kongera kukubona muri studio zacu muraho neza murakomeye muraho neza natwe twishimiye ko mutwakiriye yego kandi twishimiye kubana namwe yego abadukurikiye bifuje kubamenya kugira ngo dutangire ikiganiro byibuze bamenye aho muri bo. Ego banyita Bishop Habineza nkaba ndi umugabo wubatse mfite abasore babiri tukaba dutuye muri Amerika muri state ya Arizona. Murakoze cyane. Hanyuma mukaba munayoboye ministry ndi founder wa ministry bita Divine Network International Ministries zimakunda kuba DNI Ministries. Ubu twakwakiye kuri DNI TV twakwakiye murakoze cyane. Nk'uko mubibona ntabwo ari wenyine turi kumwe n'umushumba. Muratangira mwibwira abadukurikiye muri aka kanya mutubwira amazina yanyu nyuma aho mushumbye aho muri bo karibu. Murakoze cyane nejejwe n'uko mutwakiriye. Nitwa Mahoro Rachel ni pasiteri nongereho ngo wimikiye muri Israheli intuye Kicukiro. Ndi umumama mfite umutware n'abana bane. Murakoze cyane. Aha ikaze kuri mwese rero uyu mwanya hari ibibazo byenda byibazwa hanze ahangaha cyane cyane mu gisata cy'iyobokamana kuko ibisata ari byinshi hari by'ubukungu by'imibereho myiza ariko noneho mu gisata cy'iyobokamana abantu benshi baribaza se kumenya Imana no kumenya Bibiliya bihurira he bitandukanira he. Dr uretse kuri Bishop ariko na Dr kuko Dr naryo twese ariko naryo rirahari Dr Bishop kumenya Imana ni iki kuri wowe kumenya Bibiliya kuri wowe? Urakoze cyane umaze kumbwira ino topic nagize akanya gato ko guhishurirwa. Bibiliya ni igitabo, Imana ni umuremyi. So ntekagereranye Bibiliya nka constitution mu Kinyarwanda harya ngo constitution ni iki? Itegeko nshinga. Imana kuyimenya ni byiza no kuyubaha ni byiza ariko hari amategeko yasize. Ayo mategeko abaheye twayasanga he? Mu igazeti ya bya binyamakuru wambwiye wakoreye 80. Naje gusanga rero Bibiliya ari igitabo twasigiwe tuzasoma kizatwereka imyitwarire, imikorere, imiyobokere yo kugira ngo twubahirize amategeko ya wa muki wa muremyi. Yadusigiye constitution, yadusigiye itegeko nshinga tugomba kubaha kugira ngo tuzamusange aho ari. Nta bwami butagira iki? Itegeko nshinga. Nta buyobozi butagira amategeko. Rero Bibiliya ni igitabo dusangamo inzira y'ukuri n'ubugingo, ibyo twifuza kumenya byose gusobanukirwa mwera mu itangiro kugira mu byahishuriwe. Icyo gitabo ugisomye uzasanga harimo amategeko n'amabwiriza, umugani wanyu wamubonga amategeko n'amabwiriza birakurikirwa. Ariko nyuma ndibona nahishurirwa naze gusanga ngo abatazi gusoma no kwandika.
bibiliya barayifite bagendana mu isakoshi bayisanga mu rusengero ariko ntibazi gusoma no kwandika na bibiliya muri telefone ntibazi gusoma no kwandika keretse uyibashyiriye muri audio cyangwa se muri video na smartphone bafite smartphone bafite abo bantu bizagenda gute aho wenda turaza kubagera naje gusanga ko bavuga ngo abizera Yesu Kristo akabira umwami n'umukizi nibizeze umutima wabo ubuzima bwabo akabuha Kristo nubwo batabazi gusoma no kwandika hariho ibyiringiro ariko mwumva ariho n'urubanza rukomeye kuri wa muntu uzi gusoma ese wa muntu uzi gusoma no kwandika n'utazi gusoma no kwandika ngo wasome ngo bibiliya ngo ivuze gutya ntabwo ntekereza ko wa muntu utazi gusoma no kwandika bazamusomera byinshi naje rero gusanga bibiliya nicyo gitabo wasomamo itegeko inzira n'ukuri ni ya mana niyo nakubwiye ngo imana n'umuremyi rero ntabwo wakubaha bibiliya utabanze kubaha wayiduhaye icya mbere ni ukumenya imana ukamenya n'ibyo yasize ivuze hari ubu ngubu ari mu maudiyo hari biri mu mavidewo hari mu bitabo bitandukanye ariko iki gitabo niyo mpamvu bakise ngo ni bibiliya igira gute bibiliya yera urakoze cyane tukiri kumwe na dr turi kumwe n'umushumba nk'uko yabibwiye umushumba kuri wowe kumenya imana ni iki kumenya bibiliya ni iki umuntu agendeye ku cyo ijambo ry'imana rivuga birumvikana ko ari ibintu bibiri bitandukanye ariko kumenya imana nibwo bwenge bivuga ngo umuntu abonye ubwenge ashobora no kumenya bibiliya bibiliya ikavamo ubundi bwenge bwo kumenya uko ubana n'imana cyangwa se uko uyubaha rero kumenya imana ni iby'agaciro icyo cyabanza hanyuma hakabaho kumenya bibiliya cyangwa se kumenya ijambo ry'imana kuvuga ngo umuntu arabanza akamenya imana kuko umuntu wamenya imana ni nawe ushobora gukunda ijambo ryayo akamenya ibiri muri iryo jambo akaba ari bwo abasha kumenya inzira kuko hari ubundi bwenge ahabwa nyuma yo kumenya imana hari abantu bafata ko bibiri imana ari yabo bakabona ko abari batagira imana hari abafite iyo myizerere cyangwa bemera gutyo ntabwo njya gutunga agatoki ariko barahari bakumva imana barayibwira nk'iyabo hanyuma abantu bamenya imana nk'iyabo mu kanya gato wajya gusa ugasanga waganira nawe ugasanga imirongo ya bibiliya imufasha kumenya ya mana nk'uko dr yavuze ngo kumenya imana waruze kumenya imana ko ari ubwenge hanyuma dr yavuze ngo imana ni umuremyi noneho kugira ngo bamenye umuremyi uwo ari we naho ahera naho agarukira bikabagora nk'aba bantu baba bameze gutyo bumva ko imana ari yabo batazi imirongo ya bibiliya ibafasha bo wababwira iki hanyuma aba bavuga ko bazi bibiliya ariko imigendere y'imana ya wa muremyi batagenderaho bo kumenya bibiliya ntago ari ukuyibroka mu mutwe ushobora gusanga umuntu ashobora kuyivuga yose ariko atubahiriza ibiri muri yo kumenya bibiliya ni ukugendera mu byivuga ntago ari ukuba warayiborotse mu mutwe hari umuntu ushobora kuyivuga akaba ari intyoza rwose no kumvuga ibirimo muri bibiliya ariko atabigenderamo aho ngaho abari mu buyobe abari mu buyobe hari ikindi bavuze ngo hari abantu bafata imana nk'aho ari iyabo bonyine bagatekereza abandi ko batagira imana ubwo yaravuze ngo nitujya dusenga tujye tuvuga ngo ni data wa twese mwiza niba ari data wa twese mwiza aba data w'umuntu cyangwa se aba se w'uwabimenye n'uwabihishuriwe ubundi ni data wa twese nyine ariko biryohera cyane umuntu wamaze kugira iryo hishurirwa kuko niyo ayisenga nk'uri kubwira ise umwumva cyangwa umutegeye amatwi cyangwa se umwitayeho rero ni nayo mpamvu numva nta muntu niba ari data wa twese mwiza nta muntu wo gutunga urutoki ngo avuge ngo ni papa wanjye gusa ntago ari papa wabariye cyangwa se ni imana yanjye gusa ntago ari imana yabariye urakoze cyane kuri wowe kumenya imana nibyo biza mbere kumenya bibiliya bikaza inyuma kugira ngo bishimangire kwa kumenya imana ko kumenya imana ari kumenya imana imana ni umuremyi hanyuma bibiliya ni igitabo ariko ugasanga bamwe bavuga ko bibiliya yahumetswe n'imana birahura gute noneho aramenya ibyahumetswe n'imana ataramenya imana ako kantu karimo urakoze urabona tugeze nko mu gihe cy'iterambere rikomeye aho ushobora kuba ushaka kurema kumenya wenda karema bagemaye ushobora kujya
kuri Google ukandika izina ukajya kubona bavuza amateka yawe. Iyi Imana mu buryo bwo kugira ngo dusobanukirwe ibyo ishaka n'ibyo ikunda n'ibyo yanga yadusigiye igitabo. Icyo yahumetsemo nyine kivamo iki? Kivamo iyi Bibiliya. Kugira ngo umenye Karima Banyemahe ni uko mfata profile ye nkafata resume yiwe nkakumenya. Nkakumenya ibyo ukunda n'ibyo wanga. Abazungu bashyiramo mahobbies yanga icyo akunda iki. Iyi Imana yaduhamagaye yadusigiye kino gitabo. Niho tuzasangamo ibyo ukunda n'ibyo yanga. Ni ukuvuga rero ntiwatandukanya Imana na Bibiliya. Nakubwiye ngo niho gutandukanya igihugu n'iki n'itegeko nshinga. Nta buyobozi bubaho, nta bwami bubaho budafite kirazira, akabaho ndetse n'indi mico yayo. Rero ku mukristo wizera Imana agomba no kubaha iyi Bibiliya. Kandi nanone ntiwasomeye Bibiliya nk'uko yabivuze, ntiwayiburuka mu mutwe, ntiwubahiriza amategeko n'amateka yayo bita kubaha uwo muremyi ngo Bibiliya igire iki kumarira, ahubwo yabikubera ikinyamakuru gisanzwe n'inkuru zisanzwe. Kuyimenya wonyine ntibihagije, ahubwo kumenya waduhaye mu butumwa bwayo ngaha nibyo bikwiriye. Dr. Bibiliya bahanze bavuga ko hari Bibiliya nyinshi, Bibiliya zitandukanye. Hari Bibiliya yera, hakaba Bibiliya y'ikigihe runaka za 59, hakaba Bibiliya ntagatifu, hakaba Bibiliya y'abahamya ba Yehova, hakaba Bibiliya hari za Bibiliya zitandukanye. Bibiliya iravugwa hano iraza kubigira. Ndavuga Bibiliya yera ariko ntibigutangaze yuko uko isi igenda ihinduka, hari imirongo bagenda bahindaguramo bitewe n'icyo abantu bashaka kuryoherwa no kumvira kwacyo. Kandi byagiye bigaragara ko bavuga ko bishobora no kuzajya n'igihe bibiliya zigatwikwa. So nimba bazanazikura kuri YouTube, nimba bazanazikura kuri Google, ama application yatanzwe bibiliya nayagakurwaho. Ni ukuvuga ngo Bibiliya yera na Bibiliya ijambo ry'Imana mu Cyongereza ari za King James Version, za International Version, za American Version. So ugasanga imirongo imwe n'imwe ubusobanuro bwabo bugenda busa nk'aho budirwa butaba bukiri original. Ariko Bibiliya zirahari kandi na commentaire biblique zirahari bigenda zifasha izo Bibiliya, gusa ariho abantu bahishuriwe kera bamaze kubika content ya original ya Bibiliya kugira ngo atazagira umuntu uzaza akayihindura. Ariko uwanditse ashobora no kuza kugira agahinduramo imirongo. Niyo mpamvu wasanze ngo uzahindura ngo ijambo bamutongereye nyine kuri Bibiliya ngo uzahindura cyangwa akagabanya cyangwa akongera zahabwa ibihano, babyuka mu gitondo bakayihindura kuko bafite ubwo bubasha. Ariko originality ya Bibiliya irazwi kandi n'abamaze kubisoma bazabigira. Nimva rero uzareba aha ngaha ngo wanyereka urebye kubitabo bisoza byo mu byahishuwe bigenda bivuga ko uzagira ikintu ahindura muri iki gitabo n'abazagirwa afite ibyo azahindurwa. Rero Bibiliya irahari original, ariko hariho n'izindi ngamba abantu barimo barakora zitari iz'umwuka zo kugenda bahinduramo imirongo. Bishop, ubundi kumenya Bibiliya umuntu kumenya Imana, kumenya Imana umuntu yakabaye wamenya Imana agaragara ate? Kumenya bivuga guhinduka. Umugore wanjye kugira ngo yitwe uwanjye hari ibyahindutse, yahinduriwe izina yitwa Solange Habineza, bamuhaye izina ryanjye rya kabiri rya Habineza, namba y'impeta. Si no kumenya Imana hari ibigomba guhinduka. Yitwaga Karema Banyemahe w'umwicanyi w'umujura wa none aba mu rusengero. Ni wa muntu yavuye ngo wogejwe n'amaraso, watunganijwe n'amaraso. Ni ukuvuga ngo kumenya Imana bivuga guhinduka, change. Nimba uvuga ngo uri umukristo, abakristo b'abarokore bacu bongeraho icyo bita agakiza. Agakiza bivuga gukizwa, gukizwa bikavuga guhinduka. Rero ikikubwira ngo umuntu yamenye Imana cyangwa yamenye iyo Bibiliya ni ukugaragaza itandukaniro ry'ibyo yaretse cyangwa se kugaragaza amahame y'ibyo agomba kureka. Ni nk'uko twatwicara bakazana Heineken n'amazi, nkahitamo amazi. Narahindutse kugira ngo namenya ngo ya vino itazankoresha ibyo Bibiliya ivuga ko ari umukobanya. So rero gukizwa ni uguhinduka completely. Nta mvuze ngo guhinduka completely, ni ukugaragaza kuri muri inzira yo kugira ngo utegeke guhinduka, nubwo tugenda duhindurwa buri munsi. Niko kumenya Imana. Niko kumenya Imana.
musumba mama turi kumwe hano abantu bamenye imana cyangwa bakabavuga bavuga ku bamenye imana ugasanga zampinduka Dr. Maze kuvuga bishop ntazihari kandi batsimbaraye cyane ko bamenye imana yende bakafata n'umwanya uko babaca imanza nyinshi bacira imanza n'abandi batunga gatoki ngo baramenye imana aba bantu bo wabavuga wiki urababona nk'umushumba w'itorero urababona ese niba babaho babiterwa n'iki kandi sometimes nabo bivuga ko bamenye imana nyamara zampinduka zarabayeho batunga abandi agatoki ibyo bibaho cyane umuntu akavuga ko azi imana ariko kuba umuntu yakubwira ko azi imana sicyo kimumenyesha ko yize ubu nge nkubwiye ngo ndi umukristo ntago byaba bihagije kugira ngo wemere ko ndi umukristo ariko imbuto nshobora kwera zishobora kukwemeza ko ndi umukristo umuntu yakubwiye ngo yamenye imana ushobora guhura akabikubwira ushobora kutagaragara umunsi umwe ariko uko byagenda kose umuntu wamenye imana agaragaza ibintu bigaragara mbese agira imirimo igaragaza ko yamenye imana abavuga ko bamenye imana uvuga ngo niba kumenya imana abavuga ko bamenye imana kandi bagatunga abandi gato kandi bakatunga abandi gato cyabashije ko batamenye imana nyamara wasubiye ngasanga ya kwaguhinduka bishop yavuze ntako bafite urababwira icyo abantu kandi baragaragara cyane cyane abari bwa cyane babakoze imana biragoye kubera ko iyo umuntu avuga ko yamenye imana kandi akabagira abantu atunga urutoki kandi n'imirimo ye akora itagaragaza ko yamenye imana byibura imirimo yibaye igaragaza ubumana buri muri we yakaba yajya kubwiriza babandi atunga urutoki ntago yakabaye abacira urubanza ariko ikimutera no kubacira urubanza nuko nta bumana buri muri we kubera ko imana yacu ni urukundo ubaye ubona abo bantu nta bumana bafite cyangwa se bataramenye imana wagira kuraje yo kuyibamenyesha kubamenyesha iyo mana kuko wasogongeye ukamenye neza yayo ukamenya uburyohe bwo kuba wowe warayimenye bigatuma uyikundisha nabandi impamvu ashobora kubaho gutunga urutoki gusa nuko wa muntu nawe nta yabafite muri we hanyuma se umuntu amenye imana gusa ntamenye bibiliya byatwaye iki nabyo byaba ari ikibazo gikomeye cyane kubera ko inzira ni ndende byanze bikunze umuntu yayoba cyangwa sakagwa iki gitabo kiradukomeza mu magambo y'ubwenge yaradukomeza umuntu utayabonye cyangwa atayafite muri we n'ubundi ngo ahore ayibuka yazirikana ahora yazirikana muri we byanze bikunze yayoba inzira yagwa yayoba inzira cyangwa se yakora ibihabanye n'ibyo wa muremyi ashaka uko bavuga se koko bibiliya ngo ni umuhanuzi utavangiye nabyo byaba bifite umurongo cyane rwose ni ubuhanuzi butavangiye bibiliya kubera ko umuntu ashobora guhanura nk'uko w'Imana mujeho birashoboka ariko ashobora no kuvangirwa ariko ibyahumetswe n'Imana iyo umuntu abisomye afite mwuka w'Imana akagira ihishurirwa ryo kubisobanukirwa nta kuvangirwa kuriho kuko ibyo ibi bibiri yivuga ari ukuri abavuga mu rusengero babwiriza yenda namwe murimo mubona uruhande runini baba barimo nuko kumenya Imana nuko kumenya Bibiliya bo ibihe turimo ijambo ry'Imana rivuga ngo mu bihe byanyu ngo abantu amatwi yabo azaba barya ngo bashaka kumva inyigisho zigendanye bo nibyo bashaka ntago bazaba bakunda ukuri mu bari muri ni bo bakristo sanga bakunda ubuhanuzi kuruta kumenya ijambo ry'Imana ariko hariho n'undi mubare wamaze kwiruka muri ibyo urananirwa usanga ugomba gusubira inyuma gatega amatwi ukuri ukumva ijambo ry'Imana bakugaragariza ko bafite inyota yo gutegera amatwi ijambo ry'Imana kandi iry'ukuri mfite nk'abakristo bampamagara bambwira ati impamvu dusengera hariya ni ijambo bivuga ngo aho hantu hitu hashyira imbaraga kuruta kugwiza abahanuzi benshi bo guhanurira abantu kubera ko ushobora guhanurira umuntu udafite ijambo ry'Imana bwa buhanuzi bwatinda gusohora akavuga ngo abahanuzi barambeye kuko atanabizi ko ari Imana yavuganye nawe ahubwo akavuga ngo abahanuzi barambeye icyo giharagwa bigatuma nitotombera Imana ko ari Imana ivuga cyangwa se isezeranya ntisohoze ariko iyi Imana iravuga bikaba yasezeranya kandi igasohoza ndaje ngaruke nkubaze ku mavuta avandi muri Israel gusengerwa bari aho gushumba ariko reka ngaruke kuri Dr. Bishop kuma abantu bamwe bavuga ko kumenya Bibiliya ari umuntu wize teoloji abize teoloji n'abatarize teoloji wabahuza gute wabatandukanya gute mu kumenya Bibiliya mu guhinduka nakubwiye mu gakiza ukuramo amatitre ukuramo ibipapuro ukuramo amasomo menshi kugira ngo nkwizere ntagaruko sinye ibipapuro
wizeza umutima cyangwa kugira ngo ukunde niyo twajya nkasinya ibipapuro 800 ngo ngiye nkunda karema abanyamahe ariko umutima wanjye utagukunda iso ni formalite na bibiliya kuyimenya na teoloji kuyiga ntabwo byumva kumenya imana ushobora kwiga amategeko y'umuhanda kandi utazi gutwara imodoka ushobora no kwitwara ariko wenda abari makibuzi kuko ntabwo wahita ubirindura iyo ushobora kujya kugira ariko nashaka mbanze ngo ushobora kwiga ayo mategeko ariyo nise theology gusoma ikaba theology ariko imana itakuzi nibyo byiza kwiga kwiga theology no gusoma biri ukayimenya ariko ugomba no kugira igikorwa bita kwatura no kwizeza umutima njye ubwanjye ushobora kubona ubwe ngo ngendana ntuza constitution y'igihugu cyangwa se kugendana nuza mu kinyarwanda bavuze constitution itegeko ariko ntubahiriza amategeko y'icyo gihugu ndetse nta nagikunda na bibiliya rero kuyigendera siko bivuga kuba kuri umukristo kuyisoma cyane siko bivuga kuri umukristo kumenya amateka y'ibyahishwe kugira mu itangiriro ntabwo ari kuba kuri umukristo no kwiga teori ntabwo ari kuba teoloji ntabwo ari kuba kuri umukristo umukristo biva mu kijambo bita kwizeza umutima muri make kwiga teoloji kwiga bibiliya siko kuyimenya wayimenya ariko nakubwiye ko atari ko kwitwa wahindutse kuyimenya bwo wayimenya nzi umuntu wasomye bibiliya inshuro 8 from byahishuwe no kuva mu itangiriro kugira ngo byahishuwe inshuro 8 ariho aba muri Kenya kwa Jackson okay ashaka ngo kuvumbura ngo icyatumye Imana imubabaza ariko ngo ntagara abimenyana n'ubu afite bibiliya ajyana mu rusengero n'indi bakuri tabule ye yirirwa asoma imeze nka buriyo rero gusoma bibiliya no kwisobanukirwa si byo byisi kwisa umukristo kurangiza teoloji ukagira dokiteri ukagira doktora ukagira muri teoloji ukarangiza ntabwo ngiye kuvuga kuri umukristo umukristo ni uguhindura no kwemera ngo ngewe kanaka mpagamo nemere imbere y'Imana isumba byose ibi n'ibi nka kuba umuntu arahira imbere y'ibendera ariyo ari mu gukora ibiki n'ibiki no gukiranuka no gukizwa habamo kwemeza n'indahiro yawe personali pan ibyo wasomye dokter uri dokiteri abadokiteri abamo reka fate abo muri teoloji usanga bize bibiliya rwose banazigisha muri za kaminuza ugasanga basuzugura abantu bakiye agakiza kandi mwatubwiye ko kumenya umuremyi kumenya imana ari uguhinduka hanyuma y'umuntu yahindutse akajya gukubitana n'umuntu wize bibiliya bamwereka ko yize undi yarahindutse iyi ntambara urayivuga wiki iyo ntambara nayo igusobanuriye cyane umugore wawe ntabwo gukundishwa n'ibipapuro yasinye mu mategeko kuko birabitse byaranacitse bimwe agukundisha umutima impapuro ziza ritanga buhamya aba rero bavuga teoloji ko bayizi ntabwo teoloji itanga agakiza nakubwiye ngo ari abantu batazi gusoma no kwandika kandi bakijijwe bazajya mu ijuru n'impumyi zizajya mu ijuru n'ibipfamatwi bizajya mu ijuru ntiyumva sibyo ntanabona sibyo ariko yijeje umutima yandikwa mu gitabo cy'ubugingo rero abo bigisha teoloji bagapinga bafite agakiza nakubwiye nyine bigisha abantu amategeko y'ibyo bagira gute batemera tukiri aho mama hari n'abafite agakiza birirwa bajya batitira nabo bafite agakiza ntabwo mbizi bajya bavuga mu ndimi mu mwuka wera bivuze umwuka wera kuvuga n'indimi iyo zivuga gutyo si uko mbipfobeje ariko ni imvugo ziba ziri hanze mu baturage aba bantu bari hariya araza rwose akizunguza ntibyose bagufatwa nk'umwuka wera mu buryo bwo kubundi nabo usanga bahangana n'abize bibiliya ubwo n'abafite ubumenyi kuri bibiliya ibyo bivuga ku iki turimo no tunasoza mvuka yubahwe ni byiza ko bariya abantu buzura mwuka wera ariko buzuye mwuka wera bagahanura batagira ijambo ry'imana muri bo n'ubundi byaba ari ubuyobe nuvuga ngo ibyo ngibyo ntago bihagije kuba yatitira kuba yakuzura mwuka wera cyangwa se akavuga indimi ni byiza Imana ibaha umugisha mwuka wera guma wazeho cyane ariko ni byiza ko bagira ijambo ry'Imana kuko nibagira ijambo ry'Imana rizabarinda kuvangira ko bahangana nabize bibiliya ntabwo bakwiye guhangana ngo barafata ko bo bakijijwe bazi Imana bakanagaragaza ko yenda banayubaha ntawamenye ibyo umuntu yarebaho noneho abize bibiliya ati ni ubumenyi ariko ntubaha Imana iyi ntambara wowe uratanguye umuti
bo gutitira ntaho bihuriye no kubaha imana batuye kugira ngo mwuka ka uko bivuze kujya mu guhanura no kumenya ijambo ry'imana biratandukanye cyangwa se kuvuga mu ndimi n'agakiza biratandukanye ni ibintu bibiri bitandukanye umuntu ashobora guhanura adakijijwe kubera ko ijambo ryavuze ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa nkiza ubwoko bwanjye bivuga ngo ushobora kuguhanura atari uko mfite agakiza ushobora kuvuga muri zandi impuzura mwuka wera atari ukubera agakiza ahubwo kuko w'Imana ishaka kugukiza niyo mpamvu rero nubwo nahanura bwose nkwiriye no kwita ku ijambo ry'Imana sinkwiriye gutunga urutoki umuntu wagize buno bumenyi bwo kwiga teoloji kuko kumenya ijambo ry'Imana nabyo ni by'agaciro sinkwiriye kuvuga ko kuba yize teoloji uretse ko abantu bose bize teoloji nta nubwo ariko batuzura uyu mwuka w'Imana barawufite kuko umwuka nta gugaragarira mu gutitira nkuko wabivugaga ntabwo umwuka wera agaragarira mu gutitira ahubwo umwuka wera umuntu wagize umwuka wera munashobora no kugira umwuka wera ntazahanure Yesu akazarinda garuka atanahanuriye abantu ariko we n'ubusima bwe burya ashobora kukubwira akakubwira n'ubwenge bw'Imana abwirijwe na mwuka wera ashobora kwiga teoloji ariko akaba afite kagakiza nyine yarahindutse akiga teoloji ariko yarahindutse ntabyige nk'ibintu bisanzwe ahubwo akumva icyo gitabo ni igitabo kiri mu bwenge bw'Imana akeneye undi mwuka wo gusobanura cya gitabo kandi wa mwuka nagaraza gusobanura rya jambo ari gutitira ahubwo hari ubwenge buva ku Mana iyo umuntu yahindutse hari ubwenge ahabwa bumuhesha gusobanura cya gitabo akagisobanurana ubwenge nza abapasiteri benshi bakomeye bavuga ijambo ry'Imana bari mu mwuka w'Imana kandi rwose batarangwa n'ubuhanuzi bwinshi. Pasiteri Desire ntago ari umuhanuzi mu buryo bwo gutitira nk'uko twabivugaga ariko ndamukunda ari mu bwenge bw'Imana. Mugabo bitwa Bitantwani Rutayisire ndamukunda cyane ari mu bwenge bw'Imana. Si ukuvuga ngo ntago ari abahanuzi ahubwo bahanura mu bwenge bw'Imana ariko ubuhanuzi bwabo akenshi baba buri mu ijambo ry'Imana rero umuntu ababonye mwuka w'Imana ariko atari kwagutitira ikintu kizemo bari mu bwenge bw'Imana kugira mu bwenge bw'Imana nuko bafite ubumenyi bazi Imana bakoresha barahindutse hari uburyo umuntu ahinduka yamara guhinduka noneho gusoma iki gitabo kuri kwa kugisoma ntaga gisobanura nk'igitabo gisanzwe nta nubwo gisobanura nyine nk'ibintu yigishijwe ahubwo none hasigara abwirizwa na mwuka w'Imana mu byo arimo gusobanura Dr. tugeze ku musozo dusoza ikiganiro ni intambara ziba hagati y'abavuga ko bazi Imana hakaba n'abavuga ko bazi ijambo ugasanga biragaruka buri kanya basa n'abakimbiranye kumenya Imana no kumenya Bibiliya kuko ijambo ry'Imana n'undi risanga mu gitabo Bibiliya uko mwabivuze kugira ngo abantu bahure basabane bazajyane mu ijuru kandi harimo ako gapingane cyangwa se harimo kutemeranywa mu buryo bumwe ku bundi urabahizeye inama inama ni imwe nuko nta wakunda igitabo adakunda uwacyanditse cyangwa se nyiracyo ni ukuvuga ngo niba ushaka kumenya Imana yagusigiye aho uzasoma rero uwavuga ngo azi Bibiliya atazi Imana akavuga ngo abazi Bibiliya kandi atemera Imana iyo Mana ntayazi niyo Bibiliya ashatse ayereka rero uwavuga ngo yemera Imana kandi ntabwo yemera Bibiliya urugero bigeze kutubwira ngo umwana yuzuye umwuka wera mu ikaritsiye kandi ntakamugihe yari yanyoye ukuntu byagenze ngo yaratitiye nyine nk'ibyo byose mwavuze byo gutitira avuga ibintu by'indimi zitazwi ariko aragenda afata Bibiliya agira gute arayica urumva iyo action y'umuntu ngo wuzuye umwuka wera agaca Bibiliya umunyamwuka uba uhita umbwira iyo mubwiye basanga umwana nyine nta mwuka yuzuye ahubwo nakamugi kamurenze nta mwuka wawuzuza uzatuma uca Bibiliya nta Mana wazamenya izaguca Bibiliya yayo kumenya Imana bisaba kubahiriza kino gitabo ndetse no kumenya kino gitabo biragusaba kugira ngo umenye na nyiracyo so rero byose biruzuzanya nta wamenya Bibiliya ngo wakane Imana ngo abe ari mu nzira y'ukuri nta n'uwamenya Imana ngo wakane Bibiliya ngo abe ari mu nzira y'ukuri ibyo ni ibintu bibiri ugomba kuzuzanya kuko nakubwiye ngo wumva ukunda igihugu ugomba kubahiriza constitution yacyo nimba ukunda constitution ugomba no kubahiriza icyo gihugu
kiyo constitution itegeko shinga rijyana n'igihugu igihugu rijyana na constitution ubwami bw'Imana bikubiye muri kitabo cya Bibiliya byose no bigomba kuzuzanya murakoze doctor ako abantu bavuga kubaza Imana kurusha abandi abareka ko bazi Bibiliya kurusha abandi nta byemezi ubibonamo kukwemera bubahwe umuntu wese ashobaga ati ngiye ndi mwenyewe nigererayo ubu yatinze Imana kandi nigererayo none ndabwo yatinge nasoma Bibiliya narayize ndayigisha ibyo nta kibazo ariko mu bwami bw'Imana ntabwo ibyo bikora nta uzamenya Imana cyane undi ngo yemenye gake nta n'uzamenya Bibiliya cyane undi umenye gake ya ikintu cyambere nicyo bita guhinduka no gukizwa Imana igakwemera nk'umukiranutsi wayo so watendeye kuri 99 natsindiye kuri 80 arije bose bajya muri grand distinction pasabure watsindiye kuri 2 n'uwatsindiye kwa 2 usaka muri pasabure ubwami bw'Imana ni uguhinduka complete ukamenya Imana wasoma cyane waba warayisomye ukayirangiza waba utagize ikizima no kubahiriza amategeko yayo n'iyo ushaka kubwira wamenye Imana cyane yubahwe n'uwasomye bira cyane yubahwe ariko Yesu cyangwa se Imana niyo izi umunyakuri muri abo bantu babiri bakoze cyane dushobora ikiganiro umushumba ndagusaba kugira ngo iyi ntambara abagirize intambara baza muri isengesho ryo kubahindura kuko n'ibibazo kuko niba abantu bashobora guhora basengana bazi baba banama hamwe mu magurupe mu baririmbyi mu iki ariko bahanganye muri ubu buryo bamwe basara batsikamye abandi mu kumenya Imana abandi kumenya Bibiliya ndagusaba ko usoza isengesho kuba ibindi byo muri Israel ndabikubaza mu kanya murakoze cyane murakoze cyane kadusenge Mana turakubashye kubera ko witwishobora byose izina ryawe nirihabwa icyubahiro ubanye natwe muri uyu mwanya tumaze kuri icano nyemerera Uwiteka Imana ikomeye uyu mwanya tumaze ndetse n'ikiganiro tugiranye ikiganiro cyo guhimbaza izina ryawe no guhesha izina ryawe icyubahiro izina rya Yesu ngwino uganze abantu bawe kukumenya nyemerera abafite inzara n'inyota uhe kukumenya no gusobanukirwa umuntu ntiyumve ko niba hanura bihagije gusa kandi n'uwamenye ijambo ntiyumve ko kubaza ijambo cyane cyangwa se azi Bibiliya cyane bihagije kuko aravuze ngo nitugire umwete cyangwa se nitugira umwete wo kumenya ibyo ushaka ndetse no kubyitondera data wa twese nyiringabo ko uzadusumbisha amahanga yose ntidukwiriye gutungana intoki ntihakwiriye kugira umuntu n'umwe utunga mugenzi we urutoki kubera ko waduhaye ingero nyinshi zitandukanye ngurangije ufata abahinzi ubajyana mu murima watanze urugero uravuga ngo wafasha abahinzi ubajyana mu murima umwe aza mu gitondo undi aza saa sita undi aza nimugoroba saa 11 ariko ngo igihe cyo guhemba abo bahinzi kigeze bose ubahemba ibihembo bingana umwe ararekara aravuga ngo kubera iki twahembwa ibihembo bitabingana kandi tutatangiye ku masaha amwe ariko urangije ngo umuhinzi nyiri umurima arabaza ngo mbese simfite uburenganzira bwo guhemba uko nshaka simfite uburenganzira bwo gutegeka ibyanjye uko nshaka bishatse kuvuga ngo iki gihembo watangaga kitugereranyiriza ko ari ubugingo twese tugomba guhabwa icyangombwa ni ugukiranuka bivuga ngo aba bakozi bose bari bahinzi nk'uko natwe turi mu murima wawe tuba turi mu murima turi guhinga niyo mpamvu gitare kisungwa n'amahanga reka buri wese washyize mu murima kugira ngo agukorere ye gutunga urutoki buri wese ndetse n'imihingire ye ahubwo buri wese agenzure mu ruhande rwe narangiza ategereza iki gihembo ari cyo kamba ry'ubugingo buhoraho kuko nitwe nibyo twese dutegereje ari uwize teoloji agakiranuka ari uwuzuye mwuka wera agakiranuka igihembo n'ubugingo buhoraho iyo mpamvu twese dukwiriye guhirimbana tukamenya ibyo ushaka n'ibyo ushima akaba ari byo tugenderamo data wa twese nyiringa bakari byo twitaho akaba ari byo duha umwanya shoboza ababyeyi batuteza amatwi shoboza abagabo baduteza amatwi shoboza abakobwa ndetse n'abasore urubyiruko rwo muri iyi minsi rumenye ibyo ushaka n'ibyo ushima ruhirimbane nk'uko umuntu ahirimbanishwa no kugera ku iterambere rye nyemerera ariko ubwoko bwawe cyangwa abadukurikiye bose bahirimbanishwa no kumenya ibyo ushaka n'ibyo ushima kuruta kumenya ibyo abantu bashaka ndetse n'ibyo bashima kuko hari igihe ibyo abantu bashaka n'ibyo bashima watari ibyo ushima ndetse ataba ari ibyo bikunezeza cyangwa se byubahisha izina ryawe shoboza isi yose shoboza amahanga yose kukubaha no kumenya ukuri ku ijambo ryawe kuko turifite tugakiranuka ntituyoba ritubera inkomezi rikatubera umutsima wo kudutunga muri urugendo bikaturinda kunanirwa no gucogora no kuyoba inzira kuko ibiyo bya
bagenzi ibyo bibaye byinshi ngwino uganze kandi utegeke icyo twasaba ni mwuka wera kuri buri muntu wese wimenyesheje kugira ngo arusheho kumuyobora inzira no kumwigisha ibyo atakwigishwa n'abantu ngo amenye mwuka wera ajya yigisha buri muntu wese kandi akamenya urakoze utanga umugisha kuri aba bakozi b'iyi TV data wa twese kandi nabo bungura ubwenge ndetse na mwuka wera babeho ugume kuganza no gutegeka muri byose ni mu izina rya dusenze twizeye amina amaje tubashimira ko mwitabira utumire bwacu Dr. Bishop mwakoze cyane sana namwe mwakoze kutugirira icyizere yego Imana wa mugisha mwakoze cyane mama Padre Mushumba yego namwe mwakoze tubashimiye cyane namwe tubashimiye mwakomeje kwa natwe tuzajya tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye mu bumenyi byinshi kandi tubagezaho n'andi makuru yo kuri tele n'ubuhamya butandukanye ibihe byiza kuri mwese turabakunda Bye bye. Thank you.